tugiye gutega amatwi isomo rya mbere dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Bavandimwe, Kristo yasubiye mu ijuru bamureba, ariko nubwo yagiye akomeza kubana natwe. Tumubere abahamya aho turi hose. Turyumve. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Teofili we, mu gitabo cyanjye cya mbere nanditse ibyo Yesu yakoze n'ibyo yigishije byose, kuva mu ntangiriro kugera ubwo ajyanwe mu ijuru, amaze guha intumwa yari yaritoreye amabwiriza ye abigirishije Roho Mutagatifu. Ni nabo yari yariyeretse nyuma y'ibabara rye ari muzima, abihamya akoresheje ibimenyetso byinshi. Nuko ababonekera mu minsi 40 abaganirira iby'ingoma y'Imana. Igihe yariho asangira nabo, abategeka ko batazatirimuka i Yerusalemu, ahubwo ko bazahategerereza iby'Imana Data yasezeranye. Arababwira ati, ni nabyo mwanyumvanye ngo Yohani yabatirishije amazi, naho mwebwe muzabatirizwa muri Roho Mutagatifu nyuma y'iminsi mikeya. Nuko bakaba bateraniye hamwe, maze baramubaza bati, Nyagasani, ubu se niho ugiye kubyutsa ingoma ya Isiraheli? Arabasubiza ati, si mwebwe mugenewe kumenya ibihe n'amagingo Data yageneye ubutegetsi bwe bwite, ahubwo mugiye guhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu uzabazamo, bityo muzambere abahamya i Yerusalemu, muri Yudeya yose no muri Samariya, ndetse no kugera ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo, azamurwa mu ijuru bamureba, maze igicu kiramukingiriza, ntibongera kumubona. Uko bagahanze amaso ejuru, Yesu amaze kugenda, babona abantu babiri bambaye imyambaro yererana bahagaze iruhande rwabo. Barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galileya, ni iki kibahagaritse aho mureba mu ijuru? Yesu uwo ubavanywemo akajyanwa mu ijuru, azaza nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Iryo ni ijambo ry'Imana. Tugiye kumva isomo rya kabiri dusanga mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi, umutwe wa mbere umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 23. Imana irashaka ko tujijuka tukamenya izina rya Yesu, izina risumba ayandi yose, izina ry'ububasha. Yesu yarazamutse ari mu ijuru, arashaka ko tubana nawe. Turyumve. Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi. Bavandimwe,
Imana y'umwami wacu Yesu Kristo yo mubyeyi wuje ikuzo nibaho umutima w'ubwenge n'ubujijuke maze muyimenye rwose. Ubonye yamurikiye amaso y'umutima wanyu mugasobanukirwa no kwizera mukesha ubutorwe bwanyu n'ikuzo rihebuje muzigamiweho umurage hamwe n'abatagatifujwe, mugasobanukirwa kandi n'ububasha bwayo butagereranywa yadusesuyeho twebwe abemera. Izo mbaraga zitagira urugero yanazigaragarije muri Kristo igihe imuzuye mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo mu ijuru, hejuru y'icyitwa igikomangoma, igihangange, ikinyabubasha n'ikinyabutegetsi cyose, ndetse no hejuru y'irindi zina ryose ryashobora kuvugwa ubu no mu bihe bizaza. Ishyira rero byose munsi y'ibirenge bye, kandi imbere ya byose imugira umutwe wa Kiliziya, ariyo mubiri n'umusendero w'uwo Imana ubwayo isendereyemo ku buryo bwose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu wazutse abonekera abigishwa be, maze arababwira ati, byari ngombwa ko huzuzwa ibimenyetso byose biri mu byanditswe, ko Kristo agomba kubabara maze ku munsi wa gatatu akazuka mu bapfuye, kandi ko uhereye Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ibyo nimwe bagabo bashinzwe kubihamya. Njyeweho ngiye kubohereza icyo data yabasezeranye. Mwebwe rero mugume mu mugwa kugeza igihe muzasenderezwa imbaraga zivuye mu ijuru. Hanyuma abajana ahagana i Betaniya, maze arambura amaboko abaha umugisha. Igihe akibaha umugisha atandukana nabo ajanwa mu ijuru. Bamaze kumupfukamira bagarukana ibyishimo byinshi Yerusalemu, nuko bagahora mu ngoro basingiza Imana. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Imana izamutse bayiha impundu, yatumbagiye hejuru ya byose. Haleluya. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Ubusanzwe umunsi mukuru wa Sensiyo
wizihizwa ku wa kane ku munsi wa 40 nyuma ya Pasika, ariko mu gihe hatabayeho umunsi w'ikiruhuko cyangwa konje uhimbazwa ku cyumweru gikurikira uwa kane. Ari nayo mpamvu natwe hano iwacu mu Rwanda duhimbaza uwo munsi kuri iki cyumweru cya 7 cya Pasika, umunsi mukuru wisubira mu ijuru rya Nyagasani. Ese uyu munsi tuwumva dute? Ese ni ikihe kintu cy'ingenzi twakagombye kuzirikana kuri uyu munsi? Niba twibuka neza, ku cyumweru gishize Yezu yari wasezera be, ariko arababwira ati ndagiye kandi nzagaruka mbasange. Yungamo ati yaba mwankundaga mwakwishimiye ko nsanze data, kuko data anduta. Dore mbibabwiye igihe cyabyo kitaragera kugira ngo nibiba muzeme. Yesu kandi ntiyadusize nk'imfubyi, yadusezeranyije Roho Mutagatifu Muhoza, umuvugizi, ari nawe uzatwibutsa ibyo yatubwiye byose. Bakristo bavandimwe, burya no mu buzima busanzwe gutandukana biragorana cyane. Iyo ari umuntu w'inshuti mwabanaga kandi mukundana bizuru uburyarya, atari bwa bucuti bw'iki gihe bwo kurenzaho. Gusubira mu ijuru kwa Yezu rero mu myumvire ya muntu twavuga ko bitashimishije na gato inshuti ze. Bo bumvaga kumubona no kwibanira nawe igihe cyose aba ari byo bibashishikaje. Hari umuvandimwe weretse ko ariko Yezu ubundi ko yari Imana, Imana idasaza, ko ariho kandi azabaho iteka, kuki Yezu ataretse ngo abeho ko nta nubwo yari gusaza akibanira natwe igihe umushatsi ukajyayo cyangwa akajya azenguruka mu bihugu byose? Abati uyu munsi Yezu arasura u Rwanda tukamubona, buri wese akamubaza icyo ashaka. Namubwira ni Yezu yagize neza arigendera, baba baramwishe kera, kuko hari abamubaza impamvu bababara abandi bakanezera, impamvu bamwe baburara abandi babimenye, impamvu barimo bagenda mu modoka, mu ndege, mu biki, undi ari kugenda n'amanono nta n'udukweta. Uwo Yezu yabisobanura ate? Wa Yezu dutakamira tukamubwira rimwe na rimwe tukagira ngo yabaye igipfamatwi, ariko kubamwemera kandi bemera kuyoborwa nawe bagira indi myumvire ihabanye n'iyo twe twagira nk'abantu. Hari n'igihe natwe tujya turirimba twumva ko nta cyiza no guhorana n'Imana. Nta kintu cyiza guhorana n'uwaturemye, Nyagasani n'inkingi yanjye n'inamirukiro yanjye. Ariko se turekere aho mwabaririmbyi, tuzaririmba ubutaha. Uko guhorana n'uwaturemye ni mu buhe buryo? Uko gushaka kugumana na Yezu kwaranze intumwa ze n'abamuyobotse bigaragara cyane mu gihe Yezu yabaciraga amarenga ku ibabara rye n'izuka rye. Benshi bamwamaganiye kure kuko ntacyo biyumviragamo, kuragiye kubasiga akemera gupfa urw'abagome. Ikindi, benshi mu ntumwa mu rupfu rwe barashwiragiye ndetse bisubira mu mirimo yabo ya kera,
kuko bumvaga ko byose birangiye, bumva ko Yesu atakiri kumwe nabo. Ari nayo mpamvu nibwira ko iyo Yesu yibeshya ntabiyereke nyuma yo kuzuka, kwemera ko inkuru nziza yujujwe byari kugorana. Uko kwemera rero kw'intumwa ni nako gushimangira kandi kugaha icyerekezo ukwemera kwacu kw'abakristu bo muri iki gihe. Urupfu rwa Yesu rwasobanutse neza igihe azutse akiyereka Petero n'izindi ntumwa. Bityo kugaruka by'ako kanya nyuma y'iminsi 3 yonyine byabaye intandaro yo gusobanukirwa ko n'ubundi igaruka rye ritegerejwe ari ukuri. Ni koko yatsinze urupfu kandi azahora ari muzima. Ni nawe uzatuzura natwe maze adushyire mu buzima butazima. Umunsi umwe mu gihugu navuze izina nzakivumba, hari urugo rumwe rw'umubyeyi wabyaye umwana umwe w'ikinege. Uwo mwana amaze kugera mu myaka, nyina nawe agize atya bavuye ku biryo, kandi uwo mwana ntiyigeze amenya se kuko ise yapfuye nawe nyina amutwite. Noneho rero padiri, dore ko abapadiri twagowe, ajya gusoma iyo misa, atangira arayigisha, ahambwira ati rwose umubyeyi twamukundaga, twari tumuzi, yagiraga neza nk'uko tujya tubibabwira, ariko ntabwo tuba tubabeshya. Ni ishingiro ry'ukwemera kwacu. Nk'uko Yesu yazutse ku munsi wa 3, n'uyu mubyeyi twemera ko azazuka. Umuhungu we yicara aho ari kumva padiri ibyo avuga, ariko hakaba ikibazo. Abumva igifaransa, il y a ceux qui prennent la parole de Dieu à la lettre, kuva ngo abumva ijambo ry'Imana uko rivuzwe cyangwa se uko ryanditse gutya. Uwo mwana yumvaga ko uwo mubyeyi niba yapfuye nyuma y'iminsi 3 nk'uko padiri avuga nawe azazuka. Buri gitondo akajya kwicara kuri yamva, umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, arangije ajya gutega padiri, ajya mu nzira. Padiri yitambukira yamusinyiye, dore ingumi, dore umugeni, dore umutwe, kubita hasi ashyira ku munigo. Padiri kuki umubeshyi? Padiri atari kuramura, oya nimuzajye mubeshya abantu. Kuki mama atazutse? Siwavuze ko azazuka nyuma y'iminsi 3. Kumva izuka ryacu bisaba intera cyangwa se intambwe mu kwemera. Hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Bakristo bavandimwe, ni koko Kristo yasubiye mu ijuru, ariko azagaruka. Ari nabyo duhimbaza uyu munsi. Azagaruka gucira imanza abazaba bakiriho n'abazaba barapfuye. Ingoma y'izahora witeka nk'uko tubihamya mu ndangakwemera yacu. Niba rero twemera ko Yesu yapfuye akazuka ku munsi wa 3, nyuma agasubira mu ijuru, akaba yicaye mu buryo bwa Data wa twese, umunsi mukuru wa Sensiyo duhimbaza none ntitugomba kumva nko kugenda burundu kwa Yesu, ahubwo nko guhindura uburyo bwo kutwigaragariza. Yesu niwe wagize ati, aho 2 cyangwa 3 bateraniye hamwe banyambaza, mba ndi hagati yabo. Ese muri twe ninde wakongera gushidikanya ko Yesu atari hagati yacu, yitegereje iyi mbaga iteraniye hano? Tutangira igitambo cya misa, padiri avuga turabashimira ko mwihanganye n'ikirere, ntitwatinya n'imvura. Nanjye imvura yaguye mu gitondo abantu, yewe noneho uyu munsi nta n'abantu baraza mu misa, ariko dore ikibaya cyakubise kiruzura. Byose bihereye kuki? Kuri kwa kwemera n'urukundo dufite Yesu, malgré les conditions de vie. Uko ikirere cyamera kose, atmosphère uko yamera kose,
hari ukwemera dufitiye Yesu n'urukundo tumukunda byatuma tuvuga ati uyu munsi turateranira muri iki kibaya cy'amahoro. Ibyo rero bikadutera n'imbaraga zo kudashidikanya mu kwemera kwacu ko Yesu ari hagati yacu, ko Yesu ari muzima. Njye navuga ko ntabwo turagera mu gihe cyo gutanga ubuhamya, ariko nanjye personal maratanga ubuhamya uko Yesu ari muzima, ko Yesu akiza. Mu gihe ntashoboraga no gusoma misa yo ku mibyizi, uyu munsi Yesu akaba anshoboje nasoma iyi misa nkatura igitambo cya misa. Ibyo ni byo gushimira Imana, ni ikimenyetso ko Yesu ari muzima. Igihe tutakambira abarwayi, natwe twarashize, twarapfuye, ariko ntabwo tuganya kuko Yesu ari muzima kandi akiza. Yesu niwe musaseridoti mukuru, alitari, umutambyi n'igitambo, ifunguro rya roho zacu ridukiza kandi rikatubeshaho. Uyu munsi wa none rero nitunangira imitima yacu, tureke Yesu wasubiye mu ijuru azamukane n'imitima yacu, duharanire kwigobotera ku by'isi bituziga, tubeho nk'abana b'ijuru, kabone n'ubwo tukiri hano ku isi. Bavandimwe, uyu munsi uratwibutsa ko tutari ab'isi, ko iwacu ukuri ari mu ijuru. Ku munsi nugera tuzajyayo tukibanira n'Imana ubuziraherezo. Nubwo tubivuga mu magambo, ariko tukabitinya kubi. N'uwacu yaba yatuvuyemo tukabumubonamo nk'inyamaswa y'inkazi kuri bamwe. Hari abantu batinya bapfuye. Umunsi umwe murazi ko iyo umuntu yatuvuyemo mbere yo kujya kumushyingura habamo gusezera ku murambo. Ahantu hamwe niho barimo basezera mu gihugu cya Afurika y'Uburengerazuba hirya. Hari umwe waho ngaho, ariko ntabwo bivuze kugira ngo atagira ngo iwabo ndi kuvuga. Noneho abo bantu biyo n'abagabo bakunda kwambara imyenda isa nk'amakanzu, bimwe bita amabubu. Rimwe rero bari kuzenguruka basezera ko bapfuye. Uwo mugabo hageze baba bafitanye akanzu, ntabwo bari babanye neza. Igihe azengurutse rero agiye gutambuka, iyi kanzu yifatwa mu rugi, aratangira ariko ndekura, wanshaka iki, wandetse. Abari aho bose bariruka bazi ko wamupfa mufasha ashaka kujyana nawe. Ko natwe ari igihe tuhanyura turi kureba tuwabona nanjye nise mpfa cyangwa akanjyana, gasanga turi kuhanyura turi kubebera. Hari n'umugabo w'iwacu yari umuntu mwiza, ariko yari afite ubushobozi bukeya. Rimwe na rimwe akajya asaba imfashanyo wapfunguriye, waba umuhaye ikintu akavuga urakoze, Imana izaguha iruhuko ridashira. Bamwe rero bakarakara, tugatsindwe n'iyakureba, toka Satani kwa jina la Yesu, ngo kubera ko amwifurije iruhuko ridashira. Icyo kikaba ikibazo. Bavandimwe, icy'ingenzi tujye duharanira iteka gupfa tuzira inenge y'icyaha. Nicyo cy'ingenzi, ni nako gupfa neza. Kubera iki urupfu rwagombye kudutera ubwoba? Umuririmbyi wa Zaburi ya 15 mu duko 14 niho ugira uti, ninde unogeye Imana, uhoraho ninde ukwiye kwinjira mu ngoro yawe, ngo ature ku musozi wawe mutagatifu. Ni umuntu utajorwa mu mibereho ye, agakurikiza ubutabera kandi akavugisha ukuri k'umutima we. Ni umuntu utabunza akarimi, ntagire abandi nabi cyangwa ngo yihe gusebya mugenzi we. Ese turi mw'aba bantu ra? Buri wese yisuzume. Ese muvandimwe, witegereje imibereho yawe ya buri munsi, imibanire yawe n'abandi, ubona koko ikwiriye gutura ku musozi mutagatifu wa Nyirijuru?
buri wese yisuzume. Icyakora Nyagasani Imana yacu, se w'umwami wacu Yezu Kristu, ni nyir'impuhwe kandi impuhwe ze zihoraho iteka. Igikuru ni ukumugarukira tukamutakambira tumusaba imbabazi z'ibicumuro byacu igihe cyose twumva ko twamucumuyeho kandi twamuteye umugongo. Bavandimwe, ivuka rya Yezu, ubuzima bwe, urupfu rwe n'isubira mu ijuru bye biduha icyizere ko natwe tuzamusangayo tukunga ubumwe nawe ndetse na Data mu busabane bwa Roho Mutagatifu. Ariko rero bavandimwe, ntitugomba kwicara ngo twidegembye twumva ko tuzatsinda tutarwanye. Ijuru riraharanirwa. N'Abanyarwanda baravuga ngo imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Hari igihe dushaka kugera ku byishimo bya Pasika ariko tudaciye ku wa gatanu mutagatifu. Na Yezu ubwe kugira ngo aducungure kandi ahabwe ikuzo na se, yemeye kurambura amaboko ye ku musaraba, apfa urw'abagome kandi ari umwana w'Imana nzima. Ku bagerageza rero kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya mu isengesho ry'ishapure, nduzi ko atari twese, kuko harimo n'abatagira amashapure n'abatazi n'iyo bayabitse n'aho bayataye. Cyane ko harimo n'abatabasha kuvuga ndakuramutsa Mariya 10, nyamara ugasanga baraye bari kureba televiziyo bukabakeraho. Ku bavuga ishapure, iyibukiro rya kabiri mu mayibukiro y'ikuzo tuvuga ngo iki? Yezu asubira mu ijuru, dusaba inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru. Ese aho natwe twifitemo icyo cyifuzo cyo kuzataha muri Yeruzalemu nshya yo mu ijuru? Ndakeka igisubizo cya buri wese cyaba yego. Nta kindi cyatuzinduye, ni ugushakashaka Imana, kunga ubumwe nayo, tunazirikana ejo hacu hazaza ko tuzatura muri Yeruzalemu nshya. Ariko se niba wiyumvamo icyo cyifuzo cyo kuzajya mu ijuru, ni ikihe gikorwa cyiza wumva koko kigutegurira kuzajyayo? Ese imibereho yawe ya buri munsi igutegurira ijuru cyangwa ikuroha ikuzimu ukiri hano ku isi? Buri wese yibaza. Mu ibaruwa ya Yakobo umutwe wa 2 kuva ku murongo wa 14 kugera ku wa 17, umwanditsi w'ibaruwa agira ati, byaba byunguye iki se bavandimwe banjye umuntu uvuze ko afite ukwemera niba adafite ibikorwa? Uko kwemera se ushobora kumukiza? Niba umuvandimwe wawe cyangwa mushiki wawe bambaye ubusa cyangwa se badafite ibyo kurya bya buri munsi, maze muri mwe hakagira ubabwira ati nimugende amahoro, mwote kandi muryoherwe, atabahaye ibatunga, byaba bimaze iki? Bityo rero n'ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye ubwako. Ntabwo dushobora kuvuga ngo turemera, dukunda Yezu, tukagenda tubirata mu muhanda, amashapure 300 ku maboko no ku maguru no mu mugongo, ariko hakuna nta gikorwa na kimwe kigaragara mu mibereho yacu. Gusa hari n'abakristo batari bake baha agaciro ibikorwa gusa. Ntabwo turi abaterankunga cyangwa tube ba Caritas. Akenshi bagira ngo babereyeho cyangwa se
ikibashimisha ni ukwandika izina, kaza ugatanga ibintu byinshi, ariko rimwe na rimwe kugira ngo bagutake, bagutere icyotezo, wumve ko uri umuntu ukomeye, iyo ugera mu muhanda uri kwitunda. Oya, ntabwo ari nabyo Yezu Kristo ashaka. Ibyo dukora byose ntitugomba guharanira inyungu zacu bwite cyangwa se icyubahiro cyacu bwite, ahubwo mu izina ry'urukundo dukunda Imana rwuzurizwa muri bagenzi bacu. Kuko n'igihe tuvuga dukunda Imana ariko ukanga mugenzi wawe. Ibyo nkunda kubwira abakirisitu. Wiriwe mu kiliziya kuva mu gitondo ugera ku mugoroba, ntusiba gushengerera, urapfukama ukunama nk'urubingo umunsi wose imbere y'isakaramento, ariko wagera mu giturage iwanyu umuntu ese waramutse, ugasanga wazanye iminkanyari ku gahanga. Rya sengesho se wari wagiye kumara iki? Rya sengesho wiriwemo, bya bikorwa byiza wirimo, byakagombye kugaragara no mu buzima bwawe bwa buri munsi. Rwa rukundo ukunda Yezu rwatumye wirirwa uri gushengerera, rwatumye wirirwa uri kuvuga rozari n'andi masengesho menshi, ntibigaragarire no muri bagenzi bawe, mu buzima bwawe bwa buri munsi. Aho wirirwa, aho niho dukorera ijuru, niho dushakashaka ijuru, ni naho dutangira kuba mu ijuru ndetse tukiri hano ku isi. Pawulo intumwa niwe ugira ati, naho nagabiza abakene ibyo ntunze byose, naho nahara umubiri wanjye ngo utwikwe, ariko nta rukundo mfite, ntacyo byaba bimariye. Ibyo dukora byose bigomba kujyana n'urukundo dukunda Imana. Urwo rukundo rukuzurizwa muri bagenzi bacu no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 9 kuva ku murongo wa 36 kugera ku 43, tubona urugero rwiza rw'umugore witwaga Tabita cyangwa se Doruka mu Kigereki. Uyu mugore yaranzwe n'ibikorwa byiza ndetse akitangira abakene. Nyuma aza gufatwa n'indwara ndetse iyo ndwara iramuhitana, ariko ntiyaheranwe n'urupfu. Petero intumwa yagejejweho iyo nkuru y'incamugongo, abona ukuntu rubanda bamuririra, atakambira Uhoraho, nuko Nyagasani azura uyu mugore kubera ineza n'ukwemera byamuranze. Bavandimwe, duharanire kuzasiga isura nziza ku isi. Burya ndetse ijuru turironka tukiri hano ku isi. Umuntu ugwa neza ntajya apfa buherehere, n'iyo yitahiye twese twifuriza ijuru. Hano usanga muyo yari umuntu mwiza disi, Imana nimwakire, niyigendere basi, abeza ntabwo bajya baramba. Yaba atakiriho, izina rye tukaribona mu bikorwa bye cyangwa se mube yasize. Dore mwana wa kanaka yaribyaye rwose, iyo tugize amahirwe akaba yabaye umugabo nka se, kuko harimo ababimbuka ntibabe nka basi. Ariko iyo umuntu ari ikigome, n'isi mucira urubanza, turagikize. Umva yewe, uriya niduhurira mu ijuru, nuko harimo n'abigira abacamanza, niduhurira mu ijuru nge nzarivamo. Ugasanga duhise tumukonda na kiri na hano ku isi. Naho nitujya kumutaba turebe ko twamukira, no kumushyingura akaba ari nko kujugunya. Ni ukuvuga ngo n'isi ubwayo iba yakuziritse. Ari nayo mpamvu twagagombye gushakashaka ijuru tukiri hano ku isi. Bavandimwe, niba kuri uyu munsi duhimbaza isubira mu ijuru ry'umwami wacu Yezu Kristo, tuzirikana iyo neza Nyagasani yatugiriye no kujya kudutegurira umwanya kwa se, ni umwanya wo kuvugurura imibanire yacu n'Imana n'abantu, kugira ngo natwe duhere twiteguye kuzajya iwacu h'ukuri mu ijuru kwa Jambo.
ariko se bavandimwe, tuzaronka ijuru dute cyangwa se tuzaronka umukiro gute muri Nyagasani tukiri bampemuke ndamuki? Twese uko duhuriye muri iki kibaya twaragowe. Nubona wenda ari mu bisubizo nawe ufite utubazo, umugani wa wa mucuranzi, ibibazo ntitubihuje, buri wese afite ibye. Hari ufite ibi byakuzura fuso, undi byakuzura agahirigisi, undi akaba ari nk'ibikamyo nka 3 by'ibibazo, undi byuzuye mu gatebo, ariko buri wese afite ibye ku rwego rwe no mu muhamagaro we. Kwari barakeka ngo abapadiri badamarenye, natwe nkubwiye ibyanjye nawe wasanga ari danje, ahubwo wakushimira Imana kumva wowe umeze neza. Buri wese afite ibibazo bye, ariko icyo nshatse kuvuga inde kuba bampemuke ndamuki. Kenshi usanga duhemukira abandi tukabagirira nabi, tugakeka ko tuzabaho nk'imisozi tutazapfa cyangwa tutazasaza. Ese ni gute tuzaronka uwo mukiro muri Nyagasani yangwa Yezu azatugirira neza? Twese turi gutakambira Imana, ntabwo gusa tuba twaje gusaba, tuba twaje no gushimira Imana. Ariko niba dushaka ko Imana itugirira impuhwe, itugirira neza, mbere na mbere nitubanze natwe tugerageze kwigorora nayo, dutsinda uwo mutima wo kuba babihemu. Tuzaronka ijuru dute tukirangwa n'ishyari, ubuhemu, inzangano, umwiryane? Hantu usanga mu giturage bapfusa busa, bose bazasiga hano ku isi. Uri kwambura ibintu abantu ba nyirabyo, uri mu matiku, imirima n'ibiki byose ntazi, ariko si wowe uzabijyana. Cya gisanduku dushyiramo bingahe? Kuki by'isi byatubera intandaro yo kubura ijuru? Tuzaronka ijuru dute tukirangwa n'ubutiriganya, kwirundaho iby'isi, rimwe na rimwe binyuze mu nzira mbi, umushumba akamiza aragiye. Hano usanga abantu banza umpereza akantu gatoya maze naranje ikibazo cyawe, warangiza ukaza uje gutakambira Yesu, kandi uje ibyo byose ugenda ukombina hirya no hino. Tuzaronka ijuru dute tukishagaraye mu kwemera, hahandi ukwemera kwacu kutagira ishyikizo? Ngaho uyu munsi turi kwa padiri, ejo twagiye kwa pasiteri, ejo bundi twagiye no kwa mupfumu. No kwa padiri bigasa naho twaje kuraguza. Turebe ko kwa mupfumu byanze, no kwa pasiteri kajye no kwa Yezu Nyirimpuhwe ndebe uko bimeze. Ese Imana izatugirira neza dute tudafite ishyikizo mu kwemera kwacu? Ngo twumve ko turi kuri Yezu, tumukomeyeho, kabone nubwo twahura n'ibibazo binyuranye. Hari abakirisitu benshi bakijarajara gutyo. Reka ngende ndebe hari hirya, hari abantu bambwiye bashobora bambarize bumve impamvu intere, impamvu nabuze umugabo, impamvu nabuze urubyaro, impamvu ntabona akazi, impamvu y'ibiki n'ibiki n'ibiki. Bakakurya utwawe, bamara gutumara kagende no kwa Yezu Nyirimpuhwe Mana, kubera ko batukumazeho, nta nubwo uzanywe n'ukwemera, nuko ari ibibazo. Tuzaronka ijuru dute tukirangwa no kwikuza, aho dukandamiza abo dushinzwe, yewe n'abo twakagombye kurengera, tukabanyunyuza imitsi. Hari n'abo numva ngo basigaye bategeka abagiye kubasaba akazi kubabera abagore. Bashiki bacu baragowe n'iyi minsi, baragowe, umugani wamuririmbye. Urarangije ishuri, ufite ubwenge rwose, ntabwo ubuze, ufite amadiplome, kaminuza warazikandagiye, ibitabo warabimize, ariko aho wageze kigabo ngo turabanza rwose tuganire nk'abantu bakuru maze nguhe akazi. Maze warangiza
ukazutazuta ngo ngiye kwa Yezu ngo agirire neza, kandi uzi ibyo byose wirirwamo. Banza uve kubwo buhemu, banza ureke ubwo butiriganye, ubwo butindi, maze uze utakambira Yezu. Tuzaronka ijuru dute mu gihe twigize ibyigenge, twumva ko byose tubyemerewe? Hahandi usanga bamwe mu bashakanye muri bya bigare barimo, bamwe bababwira ngo nta guhora mu ntobo rimwe nk'igipesi, ugasanga umugabo yabaye imfizi y'akarere cyangwa y'umurenge, ariko uzenguruka wa hehe na hehe, yarangiza ku cyumweru cya mbere akaza kanaye njye gusenga. Ngo ari gushaka ijuru. Tuzaronka ijuru dute kameretse abashakanye tujye kubihaye Imana njyewe nabibagiwe, tudaha agaciro isezerano twagiranye n'Uhoraho. Basanga umuntu aho yijimye akambije agahanga, ari padiri cyangwa ari maseni, wajyaga he? Ninde waguhamagaye? Wabivuyemo ko atari muri gereza. Ugasanga wihaye Imana ushaka ijuru, ariko n'ijuru aribuze. Abihaye Imana bambabarira, buri wese ku muhamagaro we yakagombye kubaho mu byishimo n'umunezero, wumva uri fier y'icyo urimo kandi ukakibamo koko. Aho niho tuzaronka ijuru. Niba warashatse mu rugo rwawe ariho haba intangiriro yo kujya mu ijuru no kubana n'Imana, niba wihaye Imana umuhamagaro wawe ariho haba intangiriro yo kubana n'Imana no kuzajya mu ijuru. Ndavuga nti umupadiri yazababara abuze ijuru, babandi Yezu yavuze ngo bazahekenya amenyo bakagira. Imana izatubare byibuze twabapadiri tuzagera, yaba ari ibibazo. Imana izatubabarire. Niba twararetse iby'isi n'ibyishimo n'ibinezero byose, tukanga ko tujya dutambuka abana bavuga ngo papa araje, ibyo turabireka byose, twarangiza tukabura n'ijuru. Mujye mudusabira mwabavandimwe, Imana izatubabarire iduhe ijuru. Ingero ni nyinshi, buri wese yisuzumye yasanga hari uko ahagaze. Buri wese rero nafata icyemezo cyo kugarukira Imana, arebe koko niba ashaka kuzamukana na Kristo, gutsinda urupfu, kubaho mu buzima buhoraho iteka. Nk'uko Pawulo intumwa abitubwira mu isomo rya 2, Imana y'umwami wacu Yezu Kristo, yo mubyeyi wuje ikuzo, nibaha umutima w'ubwenge n'ubujijuke, maze muyimenye rwose. Ubonye yamurikiye amaso y'umutima wanyu, mugasobanukirwa n'ukwizera mukesha ubutorwe bwanyu, n'ikuzo rihebuje muzigamiweho umurage hamwe n'abatagatifujwe, mugasobanukirwa kandi n'ububasha bwayo butagereranywa yadusesuyeho twebwe abemera. Dusaba Imana uyu munsi iduhe uwo mutima n'ubwenge n'ubujijuke, dutsinde icyaha, dutsinde sekibi n'abambari be, dutsinde iby'isi bituziga, maze tuzamukane koko na Yezu Kristo. Bavandimwe, igihe ntikirarenga. Uyu munsi ntiturangire imitima yacu, twemerere Nyagasani Yezu duhabwa mu Ukaristiya aze ature mu mitima yacu, maze atugire ibiremwa bishya. Muri iki gitambo cya misa twongere duce bugufi, tutakambira Imana n'uwo yatumye Yezu Kristo umukiza wacu, kugira ngo ku bubasha bwa Roho Mutagatifu we atwikirize, akoze ikiganza cye gikiza ku bavandimwe bacu barwaye, natwe kandi
ntiyite ku ntege nke zacu, ahubwo yakire isengesho rya buri wese muri twe. Umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi w'Imana n'uwacu, aturengere kandi aduhakirwe iteka ku mwana wa Yezu Kristo. Amina. Kristo Yezu akuzwe. Tugeze muri wa mwanya tumenyereye gutega amatwi ubuhamya, ariko kandi uyu munsi nk'uko babitubwiye kuva mu ntangiriro za misa na n'aka kanya bakaba bamaze kubitwibutsa, turi mu munsi mukuru. Twabwiwe inkuru nziza, ndetse aho Yezu yongeye kutubwira ko yagiye mu ijuru kudutegurira kandi akaba azatwohereza na Roho Mutagatifu. Ni ibyishimo kuri twebwe. Ibyo byishimo rero muri uyu mwanya w'ubuhamya twifuje ko habaho akanya ka buri wese ko gutekereza, akavuga ngo niba Yezu ntacyo atakoze, niba Yezu twaragiye duhura mu munsi ku wundi ku buryo butandukanye, njye ntacyo mfite cyo gushimira Imana. Turagifite cyangwa nta gihari? Abafite icyo bashimira Imana bashyira akaboko hejuru. Ndabona ari twese. Tugiye no kubitekerezaho, buri wese ibyo byose atwaye yumva yavuga. Mumenyere rero ko buri cyumweru mubona abantu batandukanye baje guhagarara imbere yanyu bakabaha ubuhamya bw'ibyiza Yesu yabagiriye. Uyu munsi ntabwo ariko biri bugende. Turumva ubuhamya bwanditse. Ubwo buhamya rero bwanditse bukaba buri mu bice bibiri. Igice cya mbere ni isengesho abantu bagana ingoro ya Yezu Nyirimpuhwe bakaza bakamutura ibyifuzo byabo. Igice cya kabiri kiri kuri iri sengesho ribera aha mu kibaya. Ndasoma uko umuvandimwe yagerageje kubyandika. Yagize ati, njye ndi imfubyi, ababyeyi bandihiriraga kaminuza, hanyuma biza guhagarara ntarangije. Umwe mu banyeshuri twiganaga twari duhuje icyo kibazo cyo kubura amafaranga y'ishuri, utaranasengeraga no muri Kiliziya Gatolika, ariko azi ibitangaza Yezu Nyirimpuhwe akorera abamwizera. Uwo munyeshuri yanzanye mu ngoro ya Yezu Nyirimpuhwe, twandikira Yezu Nyirimpuhwe tumwereka ikibazo cy'uko twabuze amafaranga y'ishuri kugira ngo dukomeze kwiga. Yezu Nyirimpuhwe yakiriye icyifuzo cyacu, abinyuza mu bayobozi b'ikigo cya kaminuza, maze ntungurwa no kumva bashaka abanyeshuri b'abakene n'imfubyi warihirira. Nahise nandika ibaruwa isaba gufashwa. Ngira amahirwe baramfasha, ndiga ndarangiza. Maze kubona ibyo Yezu Kristo Nyirimpuhwe akora, byankomereje ukwemera. Birashoboka ko hari benshi mu banyeshuri bafite ikibazo gisa nk'icyo. Ubuhamya bw'uyu munyeshuri bwafashe namwe gukomeza gushyira amizero yanyu kuri Yezu. Si abanyeshuri gusa, wasanga hari n'ababyeyi baje bafite icyo cyifuzo ku bijyanye no kwiga kw'abana babo. Inzira yanyuze mwayumvise. Icyo batubwiye nuko Yezu ahora adutegereje kandi akumva gutakamba kwacu. Ubuhamya bwa kabiri rero aragira ati, murumuna wanjye yaje kurwara araremba bikomeye ku buryo yageze n'aho agwa muri koma, akajya ayibamo kenshi. Nkajya nza kumusabira nzanye ifoto ye.
nasabaga Yesu ko yamukiza. Igihe rero nabaga nje kumusabira mu gihe cy'isengesho, nafataga ifoto ye nkayishyira hejuru nkayereka Yesu nsaba ubukira k'umuvandimwe wanjye. Ibyo byose nakoraga Yesu yarabibonye aza kunkiriza umuvandimwe. Ndashimira Imana ko ibyo bikorwa bibiri by'impuhwe z'Imana byombi byabaye muri uyu mwaka ushize wa 2018. Ugukira k'umuvandimwe wanjye rero kwampaye kwakira ingabire zinyuranye zirimo kubabarira, kwakira umusaraba, kubeshwaho na Bikira Mariya akambera uwa mbere mu buzima bwanjye, nshobora kuvuga rozari ndetse n'ishapure y'ububabare. Nashoboye kandi kumva nkunze Yesu ku buryo bukomeye, ushobora kwitabira uko bikwiye igitambo cya misa, nkanagira n'umwanya wo gushengerera. Ubwo bwari ubuhamya uyu muvandimwe yifuje kutugezaho. Icyamukirije umuvandimwe si uko yamuzanye aha hantu amutwaye mu maboko, ahubwo yaje amutwaye ku mutima, ariko afite n'iyo foto yerekaga Yesu. Birashoboka ko nawe waba hari abantu baje gusabira mutari kumwe. Yesu wagaragaje ko abera hose icyarimwe kandi akumva isengesho rya tumutura umunsi ku wundi. Ntutinye kumubwira abo wasize mu rugo, abari mu bitaro n'abandi baba basigaye kure cyangwa se batari no muri iki gihugu, ariko nabo kubera ko waje imbere y'ububasha bukiza, abo bose ugerageze kubahuza n'impuhwe z'Imana. Murakoze. Tugeze rero mu mwanya tugiye gukomeza tuganira gato ku nyigisho yateguwe y'uyu munsi. Ariko mbere yuko tuyinjiramo, ndagira ngo nifashishe amagambo ya Mutagatifu Mama Faustina. Yagize ati: Ukaristiya nzima, we mbaraga rukumbi zanjye, soko y'urukundo n'impuhwe, igarura isi yose, ukomeze abanyantege nke. Uri ahantu hahawe umugisha, Yesu yaduhereye mu mutima wuje impuhwe. Nifuje gutangirana aya magambo meza ya Mutagatifu Faustine kugira ngo adufashe kurushaho kumva ikiganiro cy'uyu munsi. Ubusanzwe iyo turimo gushakisha uko twabaho, kenshi buri wese usanga muri iki gihe cya none umuntu yihugiyeho. Ariko waza gutekereza, ukatekereza ku bantu mudaherukana, baba abari mudaherukana kuri telefone cyangwa se bagusura gutakibona, abo bose ukibaza aho baherereye. Mu kubyibaza, wagira amahirwe yo kugira uwo mubonana cyangwa se umuhamagaye kuri telefone, wamubaza uti ko wabuze, uhugiye ku biki, uri amahoro, akaba yakubwira ati mpamvu ntakiboneka, mba ndiho nshakisha umugati. Siko tubivuga? Turabivuga akaba muririmbyi. Natwe tubaho umunsi ku wundi dushakisha umugati kugeza dushoje ubuzima bwacu bwa hano kuri iyi si. Sindumva umuntu wigeze avuga ko yashakishije kugeza aho yumva ibyo yashakaga yabigezeho. Duhora umunsi ku wundi muri iyo jugujugu itarangira. Niyo mpamvu Yesu uyu munsi yaduhamagariye kugira indoro ireba kure,
tukitoza gushakisha umugati Imana itanga umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Ngiki cyo Yesu yaduhamagariye, aratubwira ko ari we mugati Imana itanga umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Padiri amaze kubigarukaho mu kanya atwibutsa ibijyanye no gushengerera Yesu umugati muzima n'ibibera. Yanatwibukije kandi uko icyo gikorwa cyo kubona Yesu mu karitsiye cyatangiye, akaba ariyo mpamvu idukoranyirije ahangaha. Wagira ngo yenda ari babivugana arimo mvuga ngo ndahereye ko ari cyo ahereyeho kandi nanjye nabitekereje. Icyo gikorwa rero cyo kwigaragaza kwa Nyagasani muri Ukaristiya muri iyi paruwasi cyatangiye muri 91 ubwo hari ku munsi mukuru w'isakramento ritagatifu mu Mutambagiro. Abantu benshi bari baherekeje Yesu bagana ku kigo nderabuzima, ahari hari abarwayi. Mu isengesho ryahabereye nyuma y'ubwo buhamya, nyuma y'uwo Mutambagiro hatangira kuboneka imbuto z'uko Yesu ari muzima ku barwayi bari bari aho, bagaragaza ubuhamya bw'uko bahuye na Yesu. Kuva icyo gihe kugeza na n'ubu turumva kandi tukibonera n'amaso yacu ubuhamya bw'abo Yesu akomeje gukiriza kuri ubu butaka butagatifu yitoranyirije. Mu yandi magambo, ntitukigira ukwemera gusa gushingiye ku byanditswe bitagatifu, kubera ko twe tubona by'ukuri uko Yesu akiza, uko yarari kera akaba ari nako ari ubu ngubu no mu bihe byacu. Nyagasani yashatse gukomeza ukwemera kwacu, atuma tubaho ivanjiri, tukabona uburyo yigaragaza muri ibi bihe, dushingiye ku buzima agabira abaje kumutakambira umunsi ku wundi, bikatubera ikimenyetso cy'uko abana natwe kandi ari muzima koko mu isakramento ry'Ukaristiya. Maze kubabwira ubuhamya bw'uyu mwana waduhaye ubuhamya mu bice bibiri: ugushengerera n'icyizere yagiriye Yesu amwandikira, yumva neza ko atuye rwagati muri Ukaristiya aho aganje hariya mu Goroshye. Ibyo ni isengesho yakoranye ukwemera, amutura agahinda ke. Si we wenyine, hari n'abandi bantu benshi bafite ubwo buhamya ndetse bagiye bandika bakabushyikiriza ingoro. Yaratubwiye kandi ukuntu yaje aha mu kibaya agatakambira Yesu, akamwereka akaga k'umuvandimwe we, akamumwereka mu isengesho Yesu agashobora kumukiza. Ibyo kubivuga ngira ngo ntabwo ari ikintu umuntu yatindaho cyane, kubera ko umunsi ku wundi buri cyumweru cya mbere cy'ukwezi tubona imbaga itabarika y'abahamya b'impuhwe z'Imana baza gutanga ubuhamya aha hantu. Hari n'abadahagarara aha ariko bafite ubuhamya hirya no hino bagenda batanga bw'ukuntu bahuye na Yesu, abandi bakanabutugezaho mu nyandiko. Yesu mu Ukaristiya kandi tumubona abaza kumushengerera, ubwo buhamya bukagaragara, aho ubona umuntu ashobora kubona ibibazo by'urugo byamuzonze akumva afite iwabo. Umugore n'umugabo bashwana, umugore agafunga akavarize ke agatega iyihuse akaza kuririra umubyeyi we wari watekereje gusenya uwo munsi. Nyuma yo guhura na Yesu agahaguruka agataha akajya kubaka. Tubona kandi n'abaza gukora imyiherero, icyo gihe bafata cyo kubana na Yesu muri uko gushengera ku buryo buhoraho. Yesu arigaragaza ku buryo abantu bamubona ku buryo bwuzuye. Ngarutse rero kwiri jambo Yesu yatubwiye ko ari umugati utanga, ari umugati Imana itanga umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Iri jambo Yesu yarivuze
igihe yarahereye ku mbaga itabarika yamushakishaga, ndetse ikagera n'aho igomba gufata ubwato ishakisha aho anyuze, kubera igitangaza gikomeye yari yakoreye abantu, akagaburira abagabo 5,000 ahereye ku migati 5 n'amafi 2, bakaza kurya bagahaga, bagasigaza inkangara 12. Yesu, ayo ni amagambo dusanga mu ivanjiri yanditswe na Yohana umutwe wa 6 umurongo wa 1 kugeza kwa 15. Yesu rero yabonye abo bantu ukuntu bamushakashakaga n'ubwinshi bwabo. Bavuze abagabo gusa ntibatubwiye abagore. Ndatekereza ko bavuga uriya umubare w'5,000 twari kugira ngo turebe ubwinshi bw'abo bantu bahari, kuko hanini mu gushakashaka Yesu usanga umubare munini wari w'abagore n'abana. Ariko Nyagasani yagize iki kigeranyo kugira ngo twumve uko kuntu yiheshereza ikuzo mu gutanga umugati ubeshaho imibiri yacu. Yesu rero abonye bihuse bakamugeraho, bamubaza uko yageze aho hantu, arababwira ati ndababwira ukuri, ntimunshakira ko mwabonye ibimenyetso, ahubwo muranshakira ko mwari imigati mugahaga. Nimujye mukora mudaharanira ibiribwa bishira, ahubwo muharanira ibiribwa bizahoraho mu bugingo bw'iteka, iby'Umwana w'umuntu azabaha, kuko ari we Data yashyizeho ikimenyetso. Baramubaza bati twagenza dute kugira ngo dukore iby'Imana ishima? Yesu arabasubiza ati igikorwa Imana ishima nuko mwakwemera uwo yatumye. Nuko baramubwira bati ikimenyetso utanze ni ikihe ngo tukibone maze tukwemere? Ukoze iki? Mu butayu basokuruza bacu bariye manu, nk'uko byanditswe ngo yabagaruriye umugati uturutse mu ijuru. Nuko Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri koko, Musa si we wabahaye umugati waturutse mu ijuru, ahubwo ni Data ubaha umugati w'ukuri wo mu ijuru. Kuko umugati Imana itanga ari umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Tubusanga mu ivanjiri ya Yohana guhera ku murongo wa 22, guhera ku murongo wa 26 kugeza kwa 33. Umuntu amaze kumva aya magambo ya Yesu yabaza buri wese uri hano ati niki cyaguteye kuba hano? Iriya mbaga yakurikiye Yesu kubera icyo kimenyetso yari yabonye. Gusa twebwe ntitwaba turi hano kubera gushakisha ibyo bimenyetso. Akenshi usanga duhagurutswa no gusaba Yesu ibimenyetso bitugaragarira ko ari hano. Hari uwaba atuba hagenda akabona ibihamya buhabera, ariko n'uwo wabibwiriwe nawe aza kureba kugira ngo abone kwemera, cyangwa se abone n'ibyo agenda avuga niyo bitamukomeza mu kwemera, ariko agira ukundi kuntu abitwara, akaza ashaka ibyo bimenyetso. Ni ngombwa rero ko twibaza ikidutera natwe kuba ahangaha. Birashoboka ko yenda twagurukijwe no gutura Yesu uburwayi bwacu, tukamutura ibidukomereye mu mibanire yacu, tukamutura ibyagiye bidukomeretsa bitewe n'ijambo ribi twabwiwe, aho wagiye umuntu akakureba ikijisho utari ubitekereje, aho wagiye se umuntu akakubwira ijambo ribi utakekaga ko yari buvuge, uyu munsi ukaba ujya kuryama bikagaruka, ukareba se ibindi ukaza kumutura umuntu wakubujije uburenganzira bwawe bwo kubaho neza, ukareba kumutura umuntu se wakugomwe icyari kigufitiye umumaro, cyangwa se ukaba wahagurutswa nanone kumutura izindi ngorane z'ubuzima, bwaba ari ubushomeri ubayemo igihe kirekire, kwaba gutinda kubona urubyaro,
gutinda se kwinjira mu muhamagaro, byaba se ari ubwumvikane buke bugaragara mu miryango ubamo, buri se mu kazi n'ibindi byinshi umuntu ashobora gutekereza. Bishobora no kuba ari n'imyenda ikugarije, kubura minerivare wishyurira abana bawe n'ibindi, ukaza gusaba ikimenyetso cy'uko Yezu koko arahahawe. Wasanga kandi hari n'abaje igihe kirekire, uyu munsi ukaba warabonye ariko kwemera n'ibyo bimenyetso by'uko Yezu ahari bikaba bidahari, urimo wibaza ariko Yezu waburobanura ku butoni ko naje nkumva hari abantu batanga ubuhamya bw'uko bahaje igihe kimwe bagataha basubijwe, ngewe nkaba nkora umunsi ku wundi, mviki nawe kuki udashaka kunsubiza nanjye nabasenga uko abandi badasenga, cyangwa se n'ikihe cyaha utashobora kumbabarira kugira ngo nanjye nshobore kuronka umukiro uguturukaho. Ibyo byose ukaba byagufasha kubona uko kuntu Yezu tumushaka tugamije kugarukira gusa ku bimenyetso n'ibitangaza. Si bibi gusaba Yezu, nagiye ndondora byinshi, buri wese yakongeraho n'icyo cyamuhagurukije, ariko kandi bitewe n'uko Yezu yatubwiye ngo musahabwa, abumvise misa ku munsi w'ejo bongeye kubigarukaho, dusabe tuzahabwa. Ariko ibyo duhabwa bidufashe guhura n'Imana mu buzima bwacu, tubone Yezu nk'ikimenyetso kizima, ntitugarukire gusa ko ibyo bitangaza dutegereje kuri Yezu ngo bitubuze kwakira no kubona Yezu mu buzima bwacu nk'ikimenyetso cy'ukuri. Niyo mpamvu Yezu yaduhamagariye kudaharanira ibiribwa bishira, ahubwo akadushishikariza guharanira ibiribwa bizahoraho mu bugingo bw'iteka. Byaba bitumariye iki gukira uburwayi twagendanaga, indwara z'umubiri, ariko tugakomeza kwivuruguta mu byaha? Byo wabyibaza, byaba bikumara icyo ukiza umubiri n'irya y'ubu buzima, niba twabwiye ko twategurira ijuru, icyaha kikazakubuza kuritaha? Byaba bikumara iki gukira ubwo burwayi ukagira imbaraga z'umubiri, ariko igihe cyawe kikarangira mu mihihibikano y'iyi si, ukabura umwanya wo kwegera Imana itanga izo mbaraga? Tugire umwanya wo kubitekerezaho. Ibyo tusaba byose turabironka, ariko twiyibutse ko ibintu byose bihita, ariko Imana yo ikabihoraho iteka. Umutagatifu Mama Faustine niwe watubwiye ngo hanze y'Imana nta buzima. Dushishikarire ko mu biduhihibikanya Imana ibigira mu mwanya, kugira ngo umukiro turonka waba uw'umubiri ukomeze kutwegereza Imana, aho kuba byadutera kujya kure yayo. Duharanire rero kwakira uwo mugati w'ukuri waturutse mu ijuru duhabwa na Data ari we Yezu. Dutumire Yezu mu buzima bwacu, tumutuze muri mishinga yacu, tumutuze mu ngo twubatse, tumutuze mu bo twita inshuti zacu, babandi rimwe na rimwe dutekereza ko ari inshuti ariko banadushora mu bibi. Iyo dutumiye Yezu akagera aho hose, dushobora kwitarura ikibi, tukamenya kumenya inshuti nziza z'ukuri, dushobora gukorana urugendo rw'ubuzima kandi tugahuzwa n'icyiza. Dutumire kandi Yezu no mu kazi dukora ka buri munsi. Yezu tubwira ko ari we mugati waturutse mu ijuru. Yezu aduhamagarira rwose kwemera ko ari we mugati
waturutse mu ijuru, nk'uko abitubwira mu ivanjiri ya Yohani mu mutwe wa 6:51 agira ati, "Nijye mugati muzima wamanutse mu ijuru, urya uwo mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga ni umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo." Yavuze umubiri we, yashakaga kutubwira urupfu yagombaga kudupfira ku musaraba ngo aducungure ku byaha byacu. Ariko kandi mu kuvuga umubiri we yashakaga kuvuga iri funguro rizima rihoraho ry'Ukarisitiya twakira, tubona aho atuye umunsi ku wundi, aduhamagara gukomeza kumwakira no kumuhabwa. Mutagatifu Yohani Mariya Vianney waje kugirwa umurinzi w'abasaserdoti nawe aratubwira ati, "Iyaba twari dufite ukwemera twabona Yezu mu isakaramentu ritagatifu nk'uko abamarayika bamubona ari mu ijuru, arimo rwose aradutegereje." Akongera kandi ati, "Nyagasani ari hariya," ubwo yavugaga mu Ukarisitiya, "arihishe, ategereje ko tuza kumusura tukamusaba ibyo dukeneye mu ntege nke zacu." Koko aramutse agaragaza ikuzo rye imbere yacu, ntitwatinyuka kumusanga. Yabivugaga kubera ko azi za ntege nke zacu, ariko mu bwicishe bugufi bwa Nyagasani yemeye gutura mu Ukarisitiya kugira ngo tumwegere twisanzure. Birakwiye rero ko twegera Yezu tutikandagira, kuko yashatse kutwegera no kubana natwe ku buryo buhoraho mu isakaramentu ry'Ukarisitiya, tukamutura ibyaha byacu tumusaba guhinduka no kwisubiraho, tukamutura ubuzima bwacu ngo abugire mu mwanya ukwiye, tukamutura ingo twubatse ngo azibere umuyobozi n'umujyanama, tukamutura umubano wabo twita inshuti zacu ngo duhuzwe no gukora icyiza, tukamutura ndetse n'akazi dukora ka buri munsi ngo tuyoborwe nawe dukora ikimunyura, tukamutura kandi amahitamo yacu ngo dushobore gukora ikiri icyiza, icyashimisha Imana. Papa Yohani Pawulo wa kabiri mu kwakira muri 2002 kugera mu kwakira muri 2003 yatangije umwaka wa Rozari. Muri uwo mwaka yadutangarije amibukiro y'urumuri. Muri ayo mibukiro rero, ibukiro rya 4 aduhamagarira kurangamira Yezu waremye Ukarisitiya, kurangamira ibijyanye n'iremwa ry'Ukarisitiya. Yezu washatse kutuba hafi kuri ubwo buryo bugaragara mu isakaramentu ry'Ukarisitiya. Bityo mu kuzirikana tugasaba Nyagasani natwe ingabire yo kumuhabwa neza. Tumuhabwa neza rero iyo twiteguye kumwakira kuza gutura muri roho zacu, tukamuhabwa neza twafashe umwanya wo guhigika ibyaha byacu, tukisukura tugamije ko ataha muri twe. Buri muntu wese yakwibaza wa mwanya agira wo kugira ngo ushobore guhabwa Yezu neza. Ntekereza ko muri uko guhigika ibyaha byacu buri wese yakwibaza igihe aherukira muri penetensiya. Hari ababa baherukamo bakomejwe, babatijwe, abashyingiwe, ku buryo ushobora gusanga umuntu amaze imyaka n'imyaka adashobora kwisukura, ariko umunsi ku wundi tukagana ameza matagatifu. Nagira ngo muri uko guhabwa neza Yezu twongere dutekereze ko tugira ishyaka ryo kwita ku mibiri yacu. Iyo tugize urugendo utangira kare kubitekerezaho, ukafura akambaro, yewe wanagira n'ikibazo cy'imvura nk'uku ugasanga umuntu yagendanye agapapiye jenike yihanaguye ibyondo,
waba se wanagize igihe cy'izuba umwenda wagendanye ugatutubikana ukawumesa ushaka gukomeza kugaragara neza, kube ugaragara neza ku mubiri. Ni byiza kwitegura guhabwa Yezu dusukura na roho zacu kugira ngo azature mu mutima yacu, ahabe ahafite umwanya. Tugira kandi umwanya wo guhabwa Yezu neza, duha agaciro uko duhawe. Ntabwo ari umugati nk'uko ushobora kwicara ukuzuza ibijumba n'ibishyimbo isahane ukumva wahembutse. Ntabwo ari umugati nk'uko dutekereza, nk'uko nawe mbivuga, umuntu akubwira ngo ndimo ndashakisha umugati. Ahubwo ni ugutekereza Yezu uza kubaho muri twe, akaba Imana nzima ishaka gutura ubuzima bwacu kugira ngo dushobore kugira bwa bugingo Yezu adusezeranye. Ndimo ntekereza ibi nibutse turi abana turimo twigira Ukaristiya. Umukatechiste watwigishaga yabashije abana ikibazo cyari gikomeye, yaratubajije cyari gikomeye, ariko avanamo umwana arakimubaza. Aramaze ati, ko tugiye guhabwa Ukaristiya utekereza kuyihabwa, urumva ko padiri adatanga azaguha umugati gusa ntaguhe kuri divayi, uzemera ko uzaba wahawe Yezu? Umwana rero yaramushubije ati, nemera ko nzaba nahawe Yezu. Ati, kubera iki? Atanga akagero koroheje k'abana ariko kari mu kwemera. Aravuga ati, burya iyo iwacu benze nijya imineke. Ati, burya rero ndiye imineke bananyweye n'umutobe. Bivuga ngo natwe tugomba kugira uko kwemera dufasha kumva Yezu duhabwa utuye mu Ukaristiya nk'uko uyu mwana abivuga. Nibyo Mutagatifu Yohani Mariya Vianney yagarutseho agira ati, Ukaristiya, avuga ko Ukaristiya ari igitangaza gikomeye umusaserdoti akorera kuri alitari, ahindura umugati na divayi umubiri n'amaraso bya Kristo. Iyo duhawe Yezu rero aza guturana natwe, tugatangira kubaho ubuzima bw'Imana, akabaho agaherekeza ukwemera kwacu, tukaba koko bantu bifitemo ubuzima bw'Imana. Akaza agatangira gukorera ibikomeye muri twebwe, tugatekereza ko Yezu wari uriho atajya ahinduka, na n'uyu munsi naho yagiye. Tugahorana ukwemera gushinze imizi, tuzirikana ko hari Imana iri muri twebwe iza no gutsinda intege nke zidutuye. Mu kwakira Yezu kandi n'umugati muzima bituma dusa n'uwo duhawe, tukagira bwa buzima bw'Imana duherekejwe nayo. Ikindi nanone mu kwakira Yezu tugomba kumwumva akadutera imbaraga zo kumenya kwitangira abandi, kubera ko kenshi Yezu watwitangiye ku buntu, natwe duhamagarira kwitanga. Nitube bantu dukora ikintu aho usanga umuntu ashaka kukubwira ngo abantu barandya imitsi, kubera ko ari umuntu mubana ubona uvunika, ariko n'igikorwa cyiza umugore cyo kumwitaho ukagikora witotomba, wumva arimo kukurya imitsi. Yezu atwigishe kwitangira abandi, tubone icyo mugenzi wacu akeneye, mu kumuhabwa bidufashe kugira indoro ireba nk'uko Yezu awe ubwo areba, tubone icyo abandi bakeneye. Tumusabe kugira ngo ubwo yaduhamagariye kumurangamira nk'umugati wamanutse mu ijuru Imana itanga ukazanira isi ubugingo, dushobore kwakira ubwo bugingo bumuturukaho. Yesu uganwa n'imitima yose, ukayitoza inzira yo gukiranuka, nyobora inzira yo gushaka kwawe. Yesu ugira umutima utuza kandi woroshya, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ayo mashyi tuyongere dushimire Nyagasani Yezu kuri uyu munsi we.
kandi dutahe mu byishimo, uwo mugisha dukomeze kuwugeza no mu ngo zacu. Amen.